Non, oui, non. Non, hier, je n'étais pas là. Non, j'étais malade. Mais oublié jeudi. Oui, ne t'inquiète pas. Oui, regardez-moi. Je vous dis que je ne veux pas vous dire que je ne Action College. Non, non, parce que moi, nous venons de la prod, nous avons dit que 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 nous avons dit Banyita Yannick, uyu ni umukunzi wanjye. Eh, ko ari mwiza se. Mwiza cyane. Nawe uri mwiza cyane. Ibyo birenge byasha. So rero twatuje gusura muzene na mukecuru. Yego. Ubwo tubwiye ko nawe uhari. Nishimiye kubamenya mukozi. Biragenda ariko. Eh, naho. Eh, twishimira kukumenya. Ubwo wenda muzene na mukecuru bafite ubasajisha. Ndumva ari amahoro. Ah, je suis quoi, oui, j'ai dit, toi, y'a, non. Goûtez. Ah, il n'a pas de quoi tu les coumes. Ok. So, donc, va starter votre tinder. Vous mettez les aires, vous voyez, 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 Shakwa mwara mwakiriye. Ubwo turaza kuza kuvuga n'ibindi. Yee. So rero tujyane turebe umuntu waza kubaza n'ibyo nabazanye. Mva mujye mko. Gira jana nabo ariko cananje natwe tuze. Mva mujire cyangwa mujire cyangwa. Ee naka natwe tubaherekeje. Eje kaho ye mko. Eje kaho bashora bara. Ee cyacha kawe ivuga icyabajura mwana. Je ne sais pas si nana. Avez batandukana ubwo nta wamenye ibyabuye inshuti z'abahungu n'abakobwa. Arambwira ati mama kugira ngo nzongere kwitwa umwana wawe nuko uri bwemere
nana ndamwibera ndavuga nuko ndabyemeye noneho mukanyaga ariko nene nabanje kubyanga mukanyaga to yenge kumva numva ngo ngo aratwite nibwo ese mbyemera ndavuga nti ndashaka umwuzu kurureka byemere urabizi ko nabikubwiye byose cyane rwose reka rero nzajya iwawe ndavuga mana yanjye ko umwuzukuru wanjye ngiye kuzajya mwitaho ubwo nari ngize utuntu mbashyira kuko mbizi yuko ari abakeneye mbasanga ni nyirasenge nari naramututse ndamubwira numva iyi myenge y'inzu yanyu mumbwiye mbahereza amabati mushyire namwihenuyeho ndarahinduka ndabatuka nenda kubica ngiye kubona mbona niwe nsanze yarandebye nkumva ko ari gusoma ibintu byose biri mu mutima arandebye isoni zirahisha nubwo ni ububonanye rwaba banankubitiye naha nabajyaye isoni zirahisha kandi mbakeneye bashobora kumbwira bati ntidugushaka ahangaha nkumva nararandira ndagenda ndahabasanga reba amadata we yarandebye ngiye isoni zirahisha nkareba hasi nkajya ngira gute nk'ikise nk'imbwa yagiye kwiba nk'inyama cyangwa nk'ikindi akibaza niba ari njyewe cyangwa ari uwundi ubwo arandeba gutya ariko byageze aho ngaho nyine ampa imbabazi ariko bebi ubwo nsigaye nitonda bisigaye ntabwo ibyo bintu biba bitwika nyine gerageza ahubwo wowe usigaye uri shop kundusha waranyandusha ariko ntabwo waranyibye iyo abantu bakundana igihe kinini cyane umwe afata imico y'undi n'undi agafata imico y'undi ku buryo usanga ari 50-50 ubu hari ahantu ndi gusara nk'ukuntu wajya guzana twa dusozi twawe twa kera none nawe usigaye witonda nk'uko nitondaga ngomba kwitonda kubera ko ubu dufite urugendo rurerure nyine ngomba kugenda gake kugira ngo tuzagera neza That's my girl. Okay, come get a new story. What was it? Kuzi chamu agati, kuzi vugi biche. Kazi inenga one hair story was. Ngira. Sunda hair, I karib zinch. It was a kovi kunani kovi vugi. Misa. Nem gira, pja jenza kuti. Senende kub gira kub ja baba na. Baba na na. Yego. Nkubu gango. Mama. Bizuko nyine yaje kwangana na yandabyuka and then nyine muri no mesi yarazi ko bobo nyine mama yarazi ko bobo na nana batandukanye bobo yigeze kubimbwira ambwira ukuntu ngo kubera ukuntu yamusakurije kabirebire yamubwiye ko batandukanye kugira ngo tuze bongere babane yamubwira ko none ashaka ko azamwereka undi mu girlfriend kandi bobo ntawe afite kandi aracyakundana na noneho rero Mary yaravuze ati uzazana wese nta kibazo nzamwakira Bobo gukorera agatendo ajyane nde yajyanye nana nyine yabonye nta kindi kintu yakora nta yindi turufu yakoresha kugira ngo nyine mama mwakire atwara nana avuga ko yamuteye inda oya mbese byanya Bobo yateye inda nana byahe Nizo oya oya nina uri kumbesha. Nukuri kw'Imana. Bobo yarifashe abwira mama wawe ko yatinda nana. Yego. None mama arishima aravuga ati ngiye kubona umwuzukuru impundu iki ubu yirirwa ajya muri mbuto ahamagara yumva uko bimeze kumbe nta kintu gihari. Nayibaze akazi Bobo afite. Umva ngiye msengera ubwoba. Izo mbuto zijyana heza kwa nana ariko nyine atwite muri make ari kujya muri rumukazana ndasaba imbazi rwose umva hafi yo gupfukama natashye nigaye ndavuga mana yanjye niyo yaba ari umuntu waba unkoreye nk'ikintu gikomeye sinshobora kuzongera kuko hari igihe wamukenera reka reka nkubwize ukuri rwose isuzime mu buzima ujye uharanira kubana neza n'abantu Jebura hari buhamya nti ntabwo nigeze ngo ubuhamya bwo umuntu nigeze kugirira neza ari umukene rwose ari umukene adafite na bwakeye bute rimwe rero aza gukora impanuka yari umufundi bubakisha amazu mbese agakora uturaka tw'ubufundi rimwe na rimwe igihe yabaga abonye nk'akaraka bajya kubaka inzu rero inzu irangije irabagwira iragwa igisenge cyose kiragwa kuko imvura yari yaguye noneho inzu iragwa iguye shaho imugwira kuri ya maguru ye yose pya aracika
si ugucika kundi nyene urumva hese ntabwo isagaho yarahinamiranye yego ni nkibyo ngibyo rika bahita mujyana se hashika kumuvuza nuko ageze hamanika amaguru noneyo mama nkajya nibaza wa muntu ahantu yagiye nkahabwibura nkategereza umuntu ko azaza kudusura nk'ibisanzwe nkamuha kuko muzehe wanjye yajyaga nyine mutware wanjye yajyaga muha inkweto akamuha imyenda mbese imyenda gutyo kugira ngo nyine agire imyenda yo kwambara agire niyo ajyana gusenga sha sosi ndamubura shakisha umuntu ko atakiza kutureba byagenze bite kandi ubwo sinari nzi naho atuye njye namugiraga neza ko yazaga iwacu ko yakoreraga hafi y'iwacu tukamugirira neza akigendera nyuma mbura wa muntu ndamubura shangiye kujya kwa muganga hari umuntu damu nari ngemuriye sanga umuntu amanitse amaguru muri CH gasheri kera se cyitwa CH nuko ndangije ntayiwe yitwaga usizi nahitwaga ndekubwe nirirerera ntushora kuri sobanukirwa wanaseka ariko nta mwanya wo guseka uhari amanitse amaguru uzi cyo nakoze naramurwaje my friend nagerageje kujya mugemurira buri hafi buri munsi arangije ama arakira ajya kubi wabo mu cyaro ariko gukira akaguru gasigara gahinamiranye agenda gutya adahina akaguru twaje kumbe yaragiye itatura iwabo bari mu cyaro bari baturanye na masenge nza kujya kwa masengero ngiye kumusura ngiye kubona mbona umuntu ahinyagurika mu handa akagura agenda agira gutya uko tugiye guhura akande bati uri yasi mama natashara nanye nkavuga nti suri yasi yitwaga twamwitaga silibateri nubura si silibateri duhita dukubitana gutyo ambonye yararize anjyana ku president kuri bashikibe aravuga ati wa mubyeyi wangiriye neza ese ubwo tuza guhura naramugiriye nabi muri ico cyaro naho ngaho ari kufite yari kuntera amabuye akamvugiriza induru zikavuga yewe reka mbere ke inkuru ni ndende tuzayisubira mu gutaha ariko ujye uharanira kugira neza buryo neza uyisanga imbere na n'uyu munsi ndaryama ngatekereza iwawe ayiwe ubwo cyakora yarambabariye ubu twarimuze ariko nahise mpavana isomo Ewe. Joranira kugira neza nshuti yawe. Ndibuka ibintu namukoreye. Mana yo mwijuru. Aziko nyine ariko kunyine gukuba nyine yakwitegura umwuzukuru. Kazavuke kameze neza kujuje ibiro gafite. Kaye na mwana uhari. Bubo nyine yabikoze kugira ngo mama adakomeza kwangana nanga mwirukane avuge ngo batandukane nyino. Wallahi. None bubo akaza afite. cyangwa baramaze gufata irembo ariko iyo umuntu amanika agati yicaye yajya kumanura bikamusaba gushaka urwego kurira akajya hejuru nimba azashaka ahubwo inzego eshanu simbizi kandi mama uramuzi sasa iyo uri kuri pressure uri gushaka nk'umwana biragora none ushobora gusangira reka nkubaze sheri kora umva uri kuvuga gutyo byakubayeho no come on baby ok narabisomye nyine tu twize biology muri trankome rero umuntu yarabyigaga akamenya ngo igihe iki ngiki umuntu yatenda iki ngiki ntabwo yatera inda sasa nk'ushobora gusanga nkanana azagera muri mu gihe cye cy'uburumbuke nka bobo bagahita bamuhereza nka misi akajya gukorera nko ku gisenyi cyangwa akajya gukorera nk'icyangugu kandi koko ugasanga biraskipinze ukwezi kwiciyeho n'ukundi guciyeho urumva bafite akazi Imana ishimwe nina. Bobo rero nibandi nk'ibyo bintu yabitekereje gute. Ikibazo. Cyakora iyo umuntu ahiriye mu nzungu ahantu hose apfunda imitwe ubwo yabonaga ariyo solisiyo nyine bishoboka. Shana ku basengera. Gusa cyakora nishimiye ko bageze ko mama wanyu byakiriye.
wasanga wenda yararengeje ari uko wenda ari umwana ari gutekereza na wundi dakundana menya ari biki kana nakazi nakazi si gute story Kumbu nushaka kunyishyiza sho none se wari kumwe umaze iminsi ngo ncecetse ngo navuga ngo gumeza ngo gushyese ko mbona wagira ngo na okay nanyu utere story yego yewe ifena ni na barakundana sibyo ezie ni story ni story nkubwira yindi ngira nkubwira yindi Jiro yari yambwiye urashaka ko ejo ngazanzohokana ariko njewe ndumva mvita ubwoba pe ibindi byo ushaka kunzohokana yifasha binduraho ndago mbimenyereye n'ubwa mbere ndi kwibaza ngo ibindi byo kunzohokana burani ngombwa ndago yaza hano akambereza amafaranga ahubwo tukareba utundi tugura tukarira hano none se ubwo ubwo ufite nubwo iki tuvugishije ukuri Nje nzukunda abantu bifata koko none ikindi kindi cyande y'ubwoba yandegetse ngo nzagende nambaye kakandu kagapira yanguriye urumva ibyo nakubwiraga ibaze none ujya gushinga kuvuga ngo ugiye kugurisha impano umukunzi wawe yaguhaye none umukari yakubwiye ati gashyiremo ngusohokane urumva utari kubugaragaye urakubugaragaye nk'umukobwa utubaha umucuti we none ikintu cyakabiri kuvuga ngo yagura ibintu ngo tukabitekera hanga uru ni urugo wavuga ngo ujye kuguramo ibintu nibikise tubuzanga ko nje ndi kumva mfite ubwo no ubwoba n'ubwiki ntagagiye kukwica ntagagiye kugurisha hakine kiba cyo gukora ukundo nzitwara nambaye kare akandi imbere ye yes ntago akigeze ngo mbone ukuntu kangana nageze mu cumba ngira ubwo akwa kukamba kaho nawe nyumvira n'ese ko ari mu cyumba wenyine kuki utakambaye wanzogende uburetse wanzogende ukambare urebe ukuntu kangana urebe ukuntu kagukwiriye kandi ndabizi neza yarakwitegereje neza abona ko gashobora kuba kagukwiriye sibyo none ikindi nzahino ya mico yawe ugira yo gukunda ibiryo okay gukunda ibiryo ni byiza sibyo kuba wanabikoreye uba wabutakaje imbaraga nyinshi umuntu iyo yakoze agomba kujya rega ndariye se nabasha gukoropa kino kizu cyangwa ngoza ibyo mbonga kuba amasafuriya ndabyumva pe Ira bayita gesanze. Umva reka nkubwire. Ibyo ni ibyo mu rugo iwawe ni iwawe nyine. Sibyo. Nkuko ushobora kuba uri mu rugo iwawe, ibyo byose uri iwawe uri hano ntago wakutera parfait. Ariko ugiye gusohoka wayitera. Sibyo. None nawe rero ugiye gusohokana n'umukunzi wawe. Hari ibintu byinshi ugomba gusiga mu rugo. None nangurira ibyo nzange kubijya. Ushya. Uzabirya ariko noneho umenye ngo ndabirya gute. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibyo nshaka kukubwira ni bimeze gute ni ibiteye gute hari igihe mbona ibintu bibangamye kandi bitari bikwiriye hari igihe ubona umuntu akoze ikosa kandi bitari bikwiriye ari umuntu uzi ubwenge narakwakiriye uza hano ariko hari kondisiyo nyinshi nagiye nkubwira izo kondisiyo ntabwo wazikurikije njye ni ko ndi mu kubibona kandi iyo umuntu atangiye gukora agakosa kamwe buracya akiyongeza ni muri urwo rwego rero wagiye ute mu cyumba cya Dave mu masaha akuze aryamye asinziriye kandi uzi ko agira akazi njye ntiyabyita ko wagiye kumutesha umutwe kujya mu buriri bwe mama buri kimwe cyose wankoreye warakoze ariko ntabwo numva ko kugenda mu cyumba kwa Devon nakoze kosa mama rega ikintu cyanzanye hano mu rugo ntabwo ari uko nari nje wenda aho nari ndi muhira aho ntabona ibyo kujya hari ntekanye ikintu cyanzanye aha nuko naje nkurikiye se w'umwana aho rero ahubwo utangiye nabi cyane kuko kumva kumbwiye ngo ntabwo wakoze ikosa ni ikosa rikomeye ubundi Dave yakugurye ko yari kubwira ati ngwino tuganire
mu gihe umwana yaje akaryama karaba yaragombaga kuruhuka kandi wibuke amasezerano twari twarasezeranye ariko urarenga urarengera nikosa ahubwo wakwinjiye umbwira uti mbabarira ariko wakoze amakosa akomeye ndetse nikosa rikomeye cyane ikindi nongeraho uzi neza ko Devu afite inshuti ye Benita ibyo usanzwe ubizi narabikubwiye byabe ndi bya byo kurya nk'umuntu ubonye ibiryo bwa mbere oya urya gahoro kandi nibyo kandi ku buryo uhekenye nta muntu muri kumwe ntiyumve ko ari ikintu uri kurya sibyo ikindi shyiraho bikeya ahubwo ko mubaye ngatata bikeya bishoboka ku buryo yabaguze ingoko ifite amaguru gabiri n'amaboko abiri kagura n'umuceri hamwe ngo azangure ngo nibifiriti ngabijya ngabisigaza usibye no kubisigaza ushobora kuba ni ifiriti tubare ko ari ifiriti 50 ziriho ushobora kurya ifiriti 6 zonyine nda zingaguka ndahaze se bigaze ngo bitagenda gute nzayino so wambwiye ngo hari umuntu uri kumugenda ngo w'umusirimo none wowe nugenda ukerekana ubuturage hari aho ndi ntaragukubisa icy'umutwe ahubwo iciza nuko yamenya ngo agiye gushaka umugore uzi kujya none akagira imbaraga gashaka amafaranga akamenya ngo njatse umugore ujyaga nange ngomba kubigukora kugira abo nibyo kujya none se kubuzi kurya arabiyobewe ntago wakoze wawo arabizi ariko none wa muntu uri hirya uri kubareba wazavuga muki ndacyo nzajya gake bisigara babipfunyike mbicyure ubicyure hehe hano kugira gutano twabuze ibiryo harwanu wari wabwirirwa cyangwa ukabura kubujyo bakwishura ibyo ngajyaho bikenya sinda mage banabisirimu ni iki ubusirimu ni ukumenya uko witwara imbere y'abandi basirimu turi kumvikana ikindi kinini nzayino buretse kubujyo umuntu yaba umusirimu inzara ikamwica mu bandi koko nzayino ibyo nabikubwiye wabyumvise ikindi kintu icyo gitambaro cyawe kimaze kumera nk'indangamuntu ntabwo ushaka kuzagisohoka hano nzagende ni kwa kundi na kagasatsi gakenya mfite se ku mutwe nuse gasatsi gake kuki utagakoresha kakaba keza kakaba kakanyereza neza mbahinga data bagashyiramo bya bindi bafiririza nuse abandi ko babikora ariko ugomba kumenya umuntu muhanganye ukuntu ateye n'amafaranga mfite nzagende yaguha sibyo reka nzayira wari ikintu ugomba kumenya ni kimwe njye ntabwo ngufata nk'umukozi hano njye ngufata nk'umwana mu rugo sibyo hari abantu benshi tuziranye bize n'ibintu byo guteka bafite amadiplome pe ushobora kuzana bakaza bagakora ko natekeye ingo zo mucyarora ibyo ni ibyo mucyaro nyine ibyo nta kintu bivuze ariko wowe kuko nakubonye imico yawe ndeba inzira yose wanyuzemo navuga ni umwana reka muzane mu rugo njye ngufata nk'umwana hano mu rugo niyo mpamvu nashaka yuko uzagaraga imbere y'abantu usebetse franga ndayaguha harya ntadukweto tundi ufite ndaza mfite ntacyo nazo ndaguha amafaranga ugenda ubigura gusohoka se ejo yesi ibyo rwose uraraba ubirangije ubikore 2025 ntibiri ubikore abo bose ndagura n'ikibanza ahubwo bose wanjye urakoze ndagura n'ikibanza urakoze zayina ariko banza urebe nimba kagakanzu kagukwira reka nze ngipime gerageza sinshaka kuzansebya ibwo rero niyo mpamvu ninjiye nkubwira nti byitwa kujya kumutesha umutwe ugiye kumubwira amagambo atari bumushimishe amagambo adahesheje imana icyubahiro ngiye kugeza ubu ntabwo ntanubwo nabyakiriye neza mumarega ntabwo namutesheje umutwe uretse ko ni kuyamakane nkagenda ariko nyine mama ikintu nkeneye ni kimwe gusa nkeneye ko umwana azakura abona urukundo rw'ababyeyi babiri mukeka ko kuba Devu mbona nta kintu kimwitayeho yitaye kuri Benita mukeka ko bitambubaza ubwuzuye ubuhemu uri mu guhemukira ahubwo nta nubwo ari Devu uhemukiye ni njyewe uhemukiye kuko ni njyewe nyirabayazana w'ibi byose mama ariko nanjye nyemeye ko Devu afata inshingano nk'umugabo akamenya ko mufitiye umwana mu gihe se atari yabyiyumvamo wakagombye kureka nkabanza nkaba naramwicaza nkamuganiriza umutima we ukabyakira
kugeza umutima we ntabwo urabyakira kuko uri hano ntabwo urabyakira pe nsa zabyakira ryari mama aho niho kibazo kiri nta kintu kimwe ntakoze wakagomba wakagombye kubimparira none utangiye kumvanga vanga ubu muri make ngikombi bona ugiye kunteranya n'umwana wanje Marega ntabwo ndi byo nakonde kuntu ari kubigenda. Eh, wiyemeje kukomeza. None ubu nubwo ngugiye kwiyongeza unteranye n'umwana wanje. Mama nago rukunko nago nago ruko guterana ko nange nago nakwishimira kuba waranyakira umujyango. Matangira kuzana n'ibibazo. Mama nago ruko. Ubundi muri make, sibyo? Urambabaje. Narababaye. Ese ubundi reka nkubaze Bera. Ariko mbabari nsubize igisubizo cyiza kivuye ku mutima wawe urabona amaherezo arayahe mama ntandi mareza hari aho ikintu gihari nuko Devo yafata inshingano w'umugabo ubundi tugategereza DNS gasoka akabona ibisubizo kuko ari Devo ari mujuru ntabwo yemera kumwana ruba kandi nanjye nta yindi mpamvu ako kantu ndakagushimiye uti ari mu ruzi ari mu rujijo Ok, DNA. Urakoze cyane. Uyu munsi nawe waje kundeba gusa ntabwo uri buvuge. Ibyo najya nkumenyeshe ko umwanzuro namaze kuwufata. Komeza kugira umwana mwiza kuri wowe nta kintu kimwe bimaze. Komeza kurenzaho nta kintu kimwe bimaringiwe. Nkuvuga? Usukunda guha umwanya ukavuga akaguhereza ibitekerezo by'ungu biyobe wangiza ukabikiniramo. Binago biri buze gukunda. Ntabwo noneho nkeneye kungira inama cyangwa twongere twimura amatariki. Naje kumenyesha. Ngiye kumenyesha ngiye guteguza ko nzakuzanira okay wende uri kuvugira mu migani ntabwo uri kwerura ngo ngire ibyo ari byo ako je pense qu'il y a idée ya ma invitation uravuga idée ya ma invitation ego surambwe wari wa mpropoje ngo tuzaje kwifotoza hanyuma se idée kugeza ryari kuva ryari kugeza ryari ukize yize decision wirago ikirimo ngo kudufata umwanzuro tuvatufatanyije kiritse ku mafaranga ma producteur na magambo angana gutya kugira ngoza tugere kugiza nta kintu bitwaye basi ni buzagenda ukifotoza bakavaka bagashira ifoto yawe wenyine ngiye bagashira amazina yange sava nzakoresha izawe zakera nzakuzana invitation y'umuntu wacu ukabandi kera ndaba ufite muri family yawe uvuze nzakuzana invitation y'umuntu wacu ni byo nagombe. Kazi uziko uziko wamfashe nk'umuntu nk'agapupe k'abana. Uranzunguza rimwe kabiri gatatu. Kuki umuntu akubera umwana mwiza ugashaka kumugira umuntu mubi? Ariko ahubwo wowe kuki wowe uyitekereje ikintu wumva ko ari ukuri? Ndakuzunguza se mushaka iki? Uyu munsi wakanga wambwira ngo ngo ni ugutekereza kuri invitation. Invitation ni byo gutekerezaho. Invitation imwe si 300. Si 300. Ubushize waje umbwira hano tugomba kujya ngo wamaze ngo gutanga kumana ndakubwira ngo kwitonze tukabitekerezaho tukazafata umwanzuro tukajyana none uhugarutse umbwira ngo wamaze gufata umwanzuro ubwo kugira ngo bumve ko ndi kukubangamira ubwo umwanzuro ntegereje kumva nyine nakubwiye ariko invitation uzayifata uruwacu Nancy Chris nari ndi kwibaza nta kuntu nabwira Sheri kaganira kuri cyane na proposal urabyumva no no man bro proposal ni ibanga urumva yeah ibanga gute se ku buryo eh proposal ni surprise uramutungura ugategura ikirori ukazana abantu impeta indabyo amabuji umuziki nabaje urumva ugomba kubanywesha no kubarisha n'amafoto of course nta foto nta cyabaye cyose kabitegura muri hotel yeah whole party nyine ariko kamutungura kuko she doesn't know how to
She doesn't have. Nese ko nabonye adakunda ibintu byo kumutungura. Uzabitegura ugomba kumutungura. Ugomba no kumwigisha ko agomba gutungurwa nyine kugira ngo atazajya kuzashinga ivi mbese cyangwa. Yeah, of course, ngombwa. Ibatekereza rero ko akunda uko kunda dukunda kutungurwa. Ushinze ivi akahita yakiserera akiruka. Erega bro, uriya mukobwa ntabwo twize tumenyerana cyane ngo. Niyo mpamvu. Banumva ibintu byose nta muteguza. None se niba ari ibyo. Urirukanswa n'iki? Wamubwiye mukitonda mukabana igihe mu nzu mwigana mumenyana kubera ko erega ngendeye kuri story wambwiye y'amateka yanyu nshamusa nk'abakundanye mutabana pe mutaziranye sibyo fata igihe mubane iby'ubukwe mu bisubukwe bwakwigira inyuma rega ukavuga uti dufashe umwaka wo kwitegura kuko ibintu bihari byo gushyira ku murongo ni byinshi kandi koko ni byinshi kuko ubukwe buriya birakureba nko kuri 99% ku ijana ku buryo twabwigize inyuma nk'imyaka ibiri cyangwa itatu. Are you serious? Yeah. No. Ubwo se urumva we yabyakira ate? No, bimuganije se ntiyabyumva. Byaba intambara na bitewe n'ukuntu muzi igihe gitoya tumenyanye ntago ubuse namubwira ko mindi ubukwe kubereye mama kuko njye namaze kubona ko invitation uburyo zizasohokamo narohora rero dushaka kubigiramo kuza kwifotoza hari amafaranga nakwatse ni uko nzingurutsa gutya kugeza ryari se nshimye kuri kumbwira ko nguko ari invitation uri kumbwira tujya gukoresha ya mariage. Ese mariage niba yararangira uzaba ugifite umwanya wo kumvira rero ko mbere uri kunzunguza ese uzamvugisha gute ariko wari kuvuga biciye bugufi kuruta uko uri kubibona ubu ngubu none ibaze niba ari ukuca bugufi yego ibaze utaciye bugufi none biba ari faye nakunda kujya kuri nayibutse rero ndivugisha hari icyo ntakubiriye ese ushaka kuniye wari kugira ngo ni kugukunda yego ibintu byose binakoraga narabiretse ahubwo ngende uva n'uwo mwanzuro wa manifestation nta kintu urimo nkurikije ukuntu uri uravuga nta kibazo ntabwo njye nyiri kukwinginga ubu ngubu afite sonjye kugenda zisohore uzafite invitation ya 10 ngiye gutumira n'umwe famiye yawe bose banyambo bandi bose ngiye kubitumira ku giti cyane ntabwo ndaciriritse kuko ngiye wajeje uri kunumira mu kwe bwawe yego bwanjye nawe ahubwo ehe ari isoni ushobora gufata ukankuruga ukangira nka kakamari mari bakubita umugozi wa buri kanya ngo ukizungurutse nina buzamuza ugomba kubuza nizo bijya kubitegeko si nyine kubona printing ifoto ngo nyirambika ariye bari bazi ariko nkubaze uvuga gukora ko numira muza gukorana nande nza gukorana nawe aka ngo narumwe guza ukajya kwifotoza n'ibintu biri gusaba ko nyenza nka kwinginga kukwinginga mu bukwe bwanjye bari kumumira mu kwe bwawe ugomba kuza kwifotoza isoni ngiye kugenda tsora invitation nakumenyeshaga kwa gatanu ejo bundi eh ejo bundi kwa gatanu umusibije niko bimeze ejo bundi nutaza ngo tujye kwifotoza uyu mugoroba ubyihure ndagenda tsora invitation nzaza nyiguye ngo utumire nawe uri wa 10 nk'abandi nutaza mu kwe bwanje nzakoresha ifoto Nyo suza koresha foto yange ngiye kubera iki? Kasha. Akaga kabo. Nkumusi kinge iki cyavuye mu buzima bwanje ngenda gushaka. Nta nubwo ngukunda, nta nubwo nkukeneye, nta nubwo nzakorana ubukwe nawe. Uy, nanjye naranyumvise. Nanjye ubwanjye. Erega ngiye ndashaka kutubana. Bionese ndabyumva mukobwa ndamukunda ndabyumva mushira mu mago mu giye abandi bataramubaza izina bro hano hanze ara batipe batagira imikino rero so I have to do this kina sham wembwira aho uburyo nabikora wena nimba udashaka ko mubwira byanye na propose nakumbwira imyaka ibiri uri inshuti yanjye ntabwo nakugira inama ikuroha
urumva ariko menye ko ibi bintu bigiye kugutwara igihe imbaraga n'amafaranga urumva reka twashyume ko amafaranga hari sibyo ariko ikintu igihe cyo gushyira ibintu mu bikorwa sibyo reka turebe niba mu propose byonyine proposal it's a whole event ugomba gutegura kuko ntago wavuga ngo nimugoroba nda mu propose kuko niyo wagira gutyo ukahita uhamagara kuri hotel ukavuga uti ndaza gukorera event aho ngaho wenda bakadekora n'iki wenda ukahita ubona umuntu w'umukameraman vuba vuba akahita aza gufotora ariko se ntuzi wabigira indabyo impeta ugomba kumenya urutoki rw'iyo ukajya kwikoresha kubera ko impeta ya proposal n'impeta yo muri dote biratandukanye ukazongera ya mpeta yo mu rusengero imwe y'isezerano impeta ntago wagiye n'uguhita uyigura ntako biri kose ntago William ntago umugore wawe wamuhereza zamwe ya ndakumva ariko ngoma nibwo ku muhanda brother ikintu udashaka wenda sinzi ni wowe ubyumva kumwumvisha ngo tugiye gusubika we ahita reacting afuba afite ukuntu agira umujinya ya gusurumba yahita nyumva anyway tuzaza reka nkwereke icyo ngiye kugufasha ntabwo turaziranye cyane ariko reka wenda nzamuganirize twumve ya hari icyo bitwaye nta kibazo kabisa wenda kuba njyewe tutaziranye bishobora gutuma yumva ko ideas zanjye zidafite bias ya naho ubundi bro urimo ndidahuriraho umuriro nuko abaraje arantwara ntwara mu modoka ubwo rero nanjye ubwo nari nigize umuntu w'umuhatari ngo ngiye gutembera mu kugaruka mukugaruka naravuze nti rero hano ndabona ibintu byaba bihenze gutega imodoka birahenze kandi amafaranga ntayo mfite ahagije ko nari kubona Natasha ndabaganireka nijyane kabone ko twari tugiye hafi genda nkatakata muri karitsiye nigize umuhatari genda nkatakata noneho inzu ubonye ubona zose zisa noneho hano ubwo nta handi uvuga ngo wenda ngo urahaga hano ngo urebe hakurya nararebaga amazu yose nawe nkabona ni ibirahuri urumva nkabona ku mazi hasi noneho hano ni hehe narayobye umujyi nawe urayemo byarangiye mpamagaye Natasha da tumuhamagara n'abandi nayobye nazimiriye mu itawuni nuko Natasha rero ubwo yaje aramfata arambwira ati ntuzongere gusohoka utazi ahantu ujya tukubwiye ngo hariya ni i Burayi barubatse ibikorwa byabo amayetaje ibikorwa remezo noneho amahoteli aha mbese wari umeze nk'ubu gaturage kari aho ngaho ugenda uraramye mbese barakubonye baravuga bati uyu muntu ibyo ari byo byose avuye muri afurika rwose hano ibyo ntabwo babimenya urabona ko hakunda nyine ugenda wikatishwa bagira ngo wenda ngo ugiye nko kugura nk'ikintu ukinjira mu iduka ugasohoka baba bameze gutyo buri muntu ubona agenda ari mu kintu ariko niko bimeze aho umuntu aba ari mu byo reka twebwe usibye hano mu rwanda rwacu memu n'abanyakenya n'abanyayuganda nta muntu wita ku bintu by'undi ibyo ntarobize ubuntu hari asohoka mu nzu yajya mu kazi ke muri gahunda ze nta w'umuntu ushinzwe kumenya ibyo usko ari n'igihe n'umuntu wagucaho gutya ntanagusuhuze ntanagusuhuze oya ahubwo ntago usibye twebwe ugira gutyo ukanahagarara ubona umuntu atambutse yigenderaga ukabona umuntu arahagaze arakurebye afite umwanya wo kukureba ukarinda urenga akikureba ugeraho no kukuvuga rero cyangwa waba utetse ugashaka kumenya icyo ku rundi rugo batetse kwa karori batetse inyama ibyo bisigaye mu rwanda oya ni muri afurika nzima niba ari uko nta mirimo abana benshi cyangwa abadamu benshi ari abashomeri mwarabu ese kuko niko bimeze arantsendeye da gusa reka mubwire rero jina dore ikibazo ukuntu kimeze hari amafaranga menya gukuru we yarayamuhaye kandi umwana ugana kurya agatunga miliyoni eshatu urumva ko ari amafaranga ubaragafite yonyine se ahubwo ko nandi kwe hano tutabimenya
Jewe yarabimbwiye nka somo byara arangije arambwa ati nzaya muziki. Ndamubwira rero nkuko barimo nubundi hariya mu giturage bene wabo bose bashangaze biwe barabose barabizi ko amafaranga hari. Ariko babuze aho yari. Jewe rero nageze gutya ndababwira nti muzacukumbure cyangwa ngo musebanye na rubanda umwana wanyu niwe uyafite. Ndabwira rero se niwe uyafite. Kuriro none nanababwiye ngo uno munsi nagombaga kuba nagiyeyo nagenda kumabwira yuko kuyabagabanye ubu barateranye dore telefone ntago irimo kuva ku gutwe bambaza ngo ugezeho ugezeho none nabuzombe here ugira ngo se namafaranga yonyine warahabonye ikintu hameze ina yanzu yanzu nini mukecuru nyine yabagabo iri imeze nk'ikibanda uhe ya mugungu wateye nabiye yimwanditseho ibase rero kuba yaramwanditsemo itungo ngana kurya agafatana amafaranga ntaya bagabanya byibura ngo abice mu mutwe nkuru urumva yewe bagabo barabona ko urumva umwana wanjye batazamuroga kandi afitemo ntushiki wanjye bihariye ejo singiye kukubeshya niyo ngiye buriya n'isazi kango ndavugane niya mpamye yee urebye nawe bakunyabura Wa muntu ushobora kukunuka nko kuroguka nuka iki ukagwara amavunja mu maso kagira gutura mugore ata gucuritse ngo uragendesha impanga amaguru gari mu kirere ase none umwana wanje ngiye kubona nkabona none si mwana we biragenda bitura bigenza ute byabitsembye yanze kugaguha pe n'izina ry'Imana ariko nari mvuze nti nigira inama ndavuga ngo nze byibura umunganirize bikubwira umunganirize bikubwiriza si shaho ndamuganiza Nuko mase ubwo imbara tsimbaraye ubundi nakora iki ngo yatsimbure ayi ah kwa mama rero Niba ruko hari simbizi sinigi ibi bintu giye bizacikira Simbira nyine ngaho sinyine ukomeza umbwira makuru umwitwaye n'iki byose briefing naguhaye siwe byitwayemo urumva utabimbwira neza Nta makuru y'urugendo rwose Scott Urugendo rwagenze neza urumva twagezeyo sibyo ko kantu kari kajemo ko kokubura tugeraya nyine tugera muri hoteli aba baratwakira tuhanze tujya gufata breakfast tujya koga tujya mu cyumba mfumva tujya koga tujya mu cyumba nyine kwabanje kujya koga muri piscine eh tugezeho nyine tujya muri chambre nyine muri room mwese mwembe nuse nuzo ko cyumba cyari kimwe eh ngare mu cyumba kimwe nase ntago bizi kumbizi mse nabwirwa n'iki sinago cyagenye nkubwira ko twabukinze yari yabukinze cyumba kimwe ko unoze nabasigaye wibagirwa reka ndanashaje ibyo sinarye nabwirwa ahubwo se ngaho komeza ntekereza uko urumva ubwo rero we yahise atangira kodaringa ibintu nyine arimo avuga ko yahageze kugira ngo batangire mu parking tuzaze kubipakurura nuko nageye ndyama kiri kuri mashini urumva harimo ibitanda bibiri igenda ryama nabasigara akore nyine ibyo bintu byiwe nyine yodaringa nuko nza kubyuka nyine mu gitondo ndafata icyayi nuko tuhita tujya gufata nyine gupakiza nyine iyo mizigo nuko agenda anyereka hano bigenda gutya anyereka abantu nyine abanyereka ukuntu bikorwa ebisiti byose ni ibintu byinshi ndimo ndabyumvire ga nawe urimo uraca hirya no hino ukambwira amakuru ntihagira yandumbwira none sa yaya icyo nakubwiye bigomba kwitwararika o biriya oya bira nta kibazo habe nukuri tsikomvugisha ukuri se mubeshye yatinye imana dore turi munsi y'ijuru byabaye amahoro nukuri pe pe imana ishimwe ntago wari twararitse nkuko nakubwiye nuse nakitwara gutuko nta kintu kigize kimwe imana ishimwe urumva kwaga ibyo twakekaga ntago ari ibyo byigize rero shobora umuhungu mwiza rero urumva station kabisa ariko urumva we yasigayeyo hari ibintu yabuze agomba kwanza gutegereza urumva akazagira gute akaza nyuma yabyo ngiye nahise ngaruka nyine we yabasigayeho gatoya ibyo bintu byaburaga nimara koneka zaza ubu ngaho wivuneka cyane urumva yari yampamagaye yabimbwiye yego ibyo ndabizi amakuru nishakiraga nyine nayo mabwiriza naguhaye wayariya nta kintu kigize kimwe hey ahubwo kuki dutekereza abantu cyane nta wamenye ariko ntacyo tu urakoze kumpa makuru rero aho rero kuraje ujye umumenyera ahatari ujye uhaba umukorere neza ntazakugaye oya ntago yangaye ariko ntacu
Ndagerageza mukubwiriye mukwigishirize. Mubwire ikibi cyo kuyagumana. Kwa kwikimana nazi bundi gutarira kubibwira kasha ngo wenda bari ugenda. Nabari ubu impuku. Yaboneka none kasha wamaze amanya yuko kwafite n'urupfusha. Nyana mwicu. Inzu ya isakabura yayikuraho. Ahubwo uceceke ntimuzanabimumenye. Nta kintu ushaka ko nta rwose ntabwo zabimenye. Akusi nakoko kagakobwa ko kagajyamanye nagako. Nzikazaga amazi tema faranka gangana gute. Ko kurundi rwego ndamwumva. Nimba nyirakuru yarageze guca akabwa ati mwana wanjye akira ni wewe. Nabyo mwumvishe munsi ayobeye kuri se. Akwiye munsi azigira inama. Yego. Akwiye kukwegera akakubwira ati none ko bimeze uku. Wenda nawe ntabwo wavuga uti gose gani. Uno mugwiye uti ukeneye nawe kwikenura cyane no kuba washinga makuga. Ariko miliyoni 6 n'eshatu. Itatu. Wenda ukamusigira nka 200. Makanabiri. Banabikigihe ko bazaturya. Ntacu. Nakigisha ndagakurugutura. Mbabarira rwose. Ndebe ko. Ariko nawe wabona biciyemo. Ukamenya ngo nawe nyine wandukampamo. None si ariko. Kwicwa n'inyota. Tibyo si nibyo. Ariko nawe kuva na kera umugabo wanga umugayo utekerezaga kure. Eh ntacu ndabijamo ndabijamo eh yewe we amase furumina bite ko ntamuherutse mu furumina araho ukurita araho ariko ntago tuza ko tete twava mu bushitsi ngo yambare izo mpeta da eh nanamubwi ntireka nkugurire sinzi wona bajambwa ngo hari zibagaho za fiancaye ngo yo kugura umuntu agapfa kwamba reka ta Wajagiye ngo manika nimbara ko kaguru kwibendera nakwita akaboko nakwakaboko kwibendera ntago bacyafata nimbara icyashaka eh ngo ave yo ngo tuje no mukiriziya mbese ngo byose ngo bive mu nzira eh ngo mu mategeko da na dewe nusumwa n'icyaka kubaka hano inyuma igikoni ndandebira ma bashinge ibibono bono Kangwa nenchaka gutega ikimeze nk'ikidari. Yo kushaka n'ose. Ya uzabya ari ikibonke. Ikibonke. Nani ufite umwana munini cyane. Icyo bitwaye sugusoza abafite bakurikije. Ushaka kubiza. C'est un peu comme ça. Oui. Vous avez dit que c'est un peu comme ça. Oui, je suis un peu comme ça. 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 Je suis un peu Nyine mama wawe ari kwita kuri nana biteye ubwo mama nzi Suzanne
Bugu wanje. Ambari yobo. Nagutumije kugira ngo ubwire yuko shaka kumbwira itariki y'ubukwe. Ni ryari?